Tatu. Aha, ndabona nta muntu urimo undeba. Nkazane. Ko mana bamfashe noneho rwose. Ibintu bankorera. Ariko mpe kugenda. Nose mani muga wamujama twa twavuganye ngo azane ka kaboro ari he? Afana ubundi atadutengushye mani, buriya ubundi burare mu biki mani? Nyamara mani uriya ni umuginga uriya mutipe. Mani uriya muntu ndabona atari na sere, ahubwo twakwigendera. Mu kanya turigendera. Twagiye. Ariko sha abajama noneho baranyica pe. Sha noneho nabaye imbwa rwose. Ni iki koko, eh? Ariko sha batayampaye ibintu nabakorera no kunonyeje ibitangaza inzara mfite. Nahita mbica. Nahita mbica neza neza. Eh? Barayampa rwose, bagomba kuyampa. Bagomba kuyampa. Ah! Eh, dore za mboga. Eh, niko se va. Bimeze bite? Ndababona. Zara none se vipi? Bakazanye mani. Mugire vuba mani, muvuye atansanga Ako hano. ntawe badutiriye wakinuwe. Mani mwe. None se mani, wandi wari wanadutindi. Ubu ngubu turayagukase make. Oya mani Yes, mumere. angahe? Icumi ryanjye muri mwe nigendere mugabanye ibintu byiza. Ziko ari 200 wakinuwe. None se icyuma kigura angahe? Icyuma se ibyo ntabwo bindeba. Hari 200 ni yayo. Ngaho. Icumi ryose mani. Ako haka icumi ubwo ni amafaranga Ariko se wose. mani ko wasaze ihene ebyiri bazigura ipantaro imwe? Ngaho nyumva nk'ibintu buzana. Ariko usibye yuko Viana nagusanze wambaye uniform y'umuhungu, usibye guhita guca umutwe agahita awuteza mu nda mani. Rwose ntabwo Nta uzi kindi yuko yagukorera. imyenda ise wakinuwe. Ahubwo wowe waranasoze. Tuza tuza. Nshobora koko. Umuntu Urwana rwananiye koko, ubu koko ibintu cyo kimaze ikintu maze imyenda kirajyana. Urumva umeze neza, urumva umeze neza ubwo nguko igihe naguhereye niko urumva umeze neza sha. Eh? Urumva umeze neza. Babarira. Niko urumva urumva umeze neza. Babarira. Urumva umeze neza. Babarira. Niko urumva. Babarira rwose. Babarira rwose. Uranzirananiye. Niko uranzirananiye sha. Akira nakubwira wamaze neza. Ariko baka nari nabikubwiye ngo uriya muviye uriya mujama yaraduteje viye. Wakintu njyewe mbabarira urumva. Umva reka Nose nkubwire. ya pano tumye niyo igura wayinsakuriza mani. None se nijye viyeho? Niwe watumye, niwe wabiteye mwana. Reka nkwihorere. Wumva nkubwira impamvu wumva. Usura umubugita. Umva se wanamaze gaceza. Wumva nkubwira impamvu urumva. Wowe iyo ureka nkayishyura kare. Urumva naribi. Ariko wowe washatse uzana ibintu byo kubura. N'ubu ntabwo tuba twagiye wakino. Ihene ebyiri Wajya ihene ebyiri zigurwa ipantaro. Bagara frere b'iki gihe. Ubu se urabona iyi ngiyi nzajya muramo wakino. Ngaha tuza tuza. Dutuze si ikigenda nabuza none ubwo bwa mwana. Bose ntabwo mba nyishyuye. Genda wamubugita. Nanjye mwana utanuka mwana. Ntacyo tubireke. Ariko nyiri ibintu byo Ntacyo kunuka tubyihorere, twabipfa tubyihorere. wakino. Tubyihorere gusa buriya uriya mujama tuzongera duhure. Umva nkubwira ahubwo gahunda Tuzongera wakino duhure. urumva bibaye na ngombwa twanamucapa tukamukubita urumva kuko ibintu badukoreye maya ntabwo ariko cya kivuye wakino kiramena ewe. Ariko wakintu wabibonye? Ubonye- Kariya kantu banyujijemo ntabwo aba ari neza, ubonye jida muri wabonye ngo baka agongaho rero. Fata agapfunsi kabisa. Umva se kubitaga urumva uriya muvenda mwemeye ahubwo nzamugura n'icupa ahubwo urumva tugende wenda dushobora no guhura nacyo. Azagukomana nimuhura umwohere ngoshye umwana we, buriya n'amakuru narayakuye. Nosha umwana we? Eh. Gusa ibyo byaje bite mana? Ngo ki nose saga usanze ugiye kugura ipantaro y'umuhungu we. Umva mwana urumva. Ndakumva mama. Uriya mutipe urumva ibyo buriya nabyo bizamenyekana urumva reka tube tumwihoreye urumva ariko rero buriya ari igihe tuzamukoma wa kintu nawe twapfusha n'ukuntu yaba aturiye staff reba igihe nataye wa kintu yumva mu rugo warasaze ye data. Ariko sha bari babishe ndagaswe. Areba twirisha kuriya muvuye nawe arakubita. Umva. Ariko noneho nigende nzara amaze kuba icyamamare kabisa. Eh! Sigaye nshata n'abanyakenya n'abanyayuganda. Eh! Nta kwamara kurenza uko rwose. Eh! Nzara ndi icyamamare. Ariko ubu se nk'aba ngaba koko ngaho ndebe. Nkawe urarizwa n'iki? Urarizwa n'iki? Urarizwa n'iki? Umuntu ungana nawe? Ntabwo nugaye batariwo. Ubaye iki se? Abantu baraza barankubiriza maze baje bahita bagenda barirukanka ariko ibintu byanjye bari mu rugo bari baduha amafaranga 12,000. Areka injabire ziragwira, umuntu akakwambura amafaranga yawe, umuntu w'umugabo. Byihorere ariko. Nyereka abo bajinga nkwereke sha, nzara nzara nzara. Mwirinde Mwita kubakwereka. abantu mana, nyereka abo bantu sha, nyereka abo bantu. Reka nirize. Bajya kunyereka izo Mana, ibyihorere. nzabire kweli. Barwanyije. Inzara ngiye gukubita abantu Bari mpaka abantu bari bigenze. hariya imbere barejyanye. Nyereka umuntu. Anayimbwa shome ryanjye uriya mutipe ubundi sariya yonyine turiye ariya amafaranga tuzayarya n'uwazana ikintu njyewe leta mukuramo ingoto, n'ubundi si we wa mbere naba nywemo ingoto. Urumva njyewe niko mbaho mwana we. Sitasiyo ubundi uramuzi? Ntabirenze. Niko sitasiyo niko dukora. Ubundi nagiye kwita izina sitasiyo ari uko benshi bari bamaze kumenya izina rya n'uwaza azanye amagambo njye twahita tumukuramo ingoto aka kanya. Jinga bari hehe? Banyereke. Ngaba, Banyereke. ngaba, ngaba. Muri hehe mwabajura mwe? Muri hehe mwabajura mwe? Bita abantu none bita abantu. Ye! Baranyisha we! Ye! Munabare! We nikenege Ntukajya ntutajya kudukina. Wabyumvishe? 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 Ahantu rwose hameze neza. Sha, ahantu ni neza byatanga. Wa kintu nayo Imana irarema wa kintu. Ahantu ni neza. Tubonye boro mwana. Reka kunywa nari ni cyacu mwana. We, kibuno cy'iwanyu. Yewe, we nta mpamvu yo kuduha. Imana we. Uzi ko ari wa muhungu wanjye mwana? Seriye mwana. Wandebeye? Yewe. Ibyo mba mwana. Oya, impamvu ngenda yizi uyu mucama yanabaye ahubwo ako byese. Wagize hano ute? Mwana. Wagize hano ute? Reka tumukuremo. Wagize hano ute? Reka Ahubwo se tumukuremo. man, Ariko acha tumukuremo. Man, inzara yanjye, man. Wandebeye? Wangiritse mwana wa. Yewe mana we. Ibi ni kimwe ugaheka aba banzi. Yego. Aba Mana banzi baturutse. wajya mwasirikaga umuceri do yego. Aba batsindwa n'Imana ko. Yewe. Ndi kubabona mugire neza ndimo ndababara. Yababaye yakomeye. Abanzi bavuye he ko? Bavuye he? Akuma abantu ni abagome nk'ubu kuko amana kandi bya bisambo papa nzara ni bya bisambo rebe. Ntanga. Ese papa ugira ngo ntibari banyishe? Yego, ihangane. Bankubise. Umbaze mwitonze mwe mwitonze, wowe jya kurwaza wowe, igire kurwaza umwana wawe, urumva cyakoze murwara ubukira, reka tube twigendeye. Bari bamwishe rwose. Ngaho nimugende, mugere N'abagome. mugere amahoro, reka mutoganire ko mugezayo. Bari banyishe rwose. Bari bakwishe.